Tuzatekereza Kamana na Kalisa. Ikibasumba mbese urihere shenge, umusore wagukunze yazindutse aza kukureba, none amaso ye shenge yaheze mu kirere. Nshaka umwari wahogoje vedasite. Mbese uri hehe umutari utinya ngo uze wisangire rudatinya? Mbese uri hehe ikibasumba usumba abandi bakobwa ngo uze wisangire rudasumbwa? Wa musore namubonye, nabonye adasa nk'abandi di, nabonye ari umusore utagira icyasha n'icyana, nabonye ari umusore uzira icyana akazira icyasha, nabonye ari umusore w'imisaya miremire, imisaya idasa nk'iya misaya myiza, nabonye ari umusore w'urukundo. Reba se ukubyara yarakugaburiye kandi bateka neza, bundi ugiyeyo nyakubyara kugateka neza bakakugaburira neza, ugiye he mu gisi ikibazo? Ihorere shenge, ntawe uhora iwawe. Ahubwo reka mwibarize, umutwari wawe ntakebuka agiye gushaka amahaho akagusiga mu rugo, bambwira uko uzabigenza. Nubona agiye, nuzingiza Rubyago na Tamari ngo barubwire ko uzazingiza Kamana na Kalisa. Nyabusa shenge, uramenye utazarenga isezerano ugatatira igihango. Nyabusa nubona n'abasezeye, ndi intore nzima, ndi Frida Handa, mu kanya ndataramye namwe. Murakoze cyane. Naho ugenda, dore tumeje umwana. Murahangamira. Abakubyaye usanze vedasite wakubonye ukuze, none arakujyanye. Dore nasi ukubyara yakuguriye akarabo, mukunda usibire. Uramugarambira ati mugisha ndagiye. Nanyo kukubyara yakuguriye udukweto kuko uzi kudukunda, uragaramba nshaka vedasite, none arakujyanye. Siza bakubyaye wemeye kujya gukamirwa n'izo utazi amazina. Mbese ninde ukuvuze ngo ngende mbibwire veda? Umugabo rimwe ngo azamure yo, reka tubare imbere kano karirimbo. Ye baba we, ibi birakabije. Ye baba we, nubahiteho mukiza we, wumva uko baganya ukugenderera abandi ntabo ntubasige. Reka tubasengere mu izina rya Yesu. Uwiteka Mana, aba basore barambuye kurara banditse umunani, barambuye kuba ingaramakirambi, barambuye capati za buri munsi n'ibishyimbo. Bagirire neza, ubaremere abakunzi beza mu gihe cyiza gikwiriye. Tuzagushimira mu izina rya Yesu, amen. Vedasi, reka iyi bantu babiri b'iburyo. Ureke bafate iyi foto aho ngaho mu muryango basi. Ufate iyo foto mumeze gutya. Naho nyoko kubyara, shenge aziyambaza nde? Vedasite, nawe ngira icyo mwibwirira. Nyemerera nawe ushyire ku biro by'umubyeyi agukikiye, maze nanjye nkubwire ikindaje ishinga amasaha atarahuza inyambi. Urukundo rwuzuye umutima, mbe mubyeyi wambyaye, kebuka urore nyoko wakubyaye, kumumuteye irungu shenge, umusigiye nde? Reka mvuye ko nsubitse narangije, kuko mvuze ko ndangije naba mbeshye, kandi ejo cyangwa ejo bundi nzasubukura. Njye nsanzwe ndi umwari wa Rudatinya, wa Rudakanga inganzo nagabiwe na Gihanga ngo nikoramo imigeri zose. Ndi umuhanzi ukunda guhanga, guhaga byo biragataha. Ndi nyiramusizi utari umusizi, ndi nyiramusizi utari umusigano, ndi intore idatoragura amayugiti. Njye ndi igikaka, ndi igihanga, njye kundeba no guharazanya inzovu, ndi rukana zinanage, ndi nkubito y'intwaza abafozi inyamibwa batijana. Njye ndi ruti, ndi rutikura rwa mutemura rwa mutikanga rwa nyirabukeye rwa bushyereye kuramutse. Ariko se muraho neza, mwokagira Imana n'amafaranga? Ni umusizi ndetse wiragiye Mariyene. Murakoze. Reka twongere tumukomere amashyi. Zamura yanjyana.